Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vere Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu ni mudukubita iyo subscribe noneho ubundi unibuka kandi no kunzogera aho ngaho noneho ubu maze kuba member wacu ndetse tuzajya tujyana gatanu kuri gatanu nta tutarinze kongera kugute guza niba umaze kubikora ni byiza cyane ukabumaze gukanda subscribe ndetse wanakoze no kunzogera kanihute nkujyane mu makuru atari hivumbi ngiye kuba nkugeza havugwa kuri iyi si narabyiyemeje kandi fumbikore hano tujye muri Taiwana murabizi neza ejo bundi hari inkuru nabahaye ya Taiwan barimo bavuga yuko barahiye ndetse bakifatira ku gahanga bakavuga ko ubushinwa niburamuka bwongeye kuzamura ubwato bwabo cyangwa se bukajyana indege yabo mu kirere cya Taiwan ko byanze bikunze itazasubirayo itabaye umuyonga ibingi barabivuze barirahira ndetse baranigamba bavuga yuko babonye hari ubwato bamaze gukora ndetse ubu ngubu bwabaye neza mbega barangije babushira hafi ku nkombe za Taiwan barimo kwivuga ibigwi bimwe birenze ukwemera bavuga ko umbega umushinwa agiye guhura n'ikibazo kimwe gikomeye cyane ibi barabivuze nanjye ndabyibuka neza mu makuru ndavuga nti sawa reka dutegereze tuzaba rimwe gutya turebe umushinwa ko yongera kuzamura indege ntabwo byatinze umushinwa yahise yongera zamura indege za shinyanga za reshatu noneho zose arazizamura si no kuvuga ngo zagarukiye hafi ku mbibi ahubwo zageze no mu kirere cya Taiwan zigeze mu kirere cya Taiwan ikintu yakoze yatangiye kuboroga itangira kutaka kandi baravuze yuko indege bazazigira umuyonga reka da kamanze mpagarikiraho banze nihera ikaze abataramu banjye bose tugiye kuba turi kumwe muri ayo makuru kuko ndumva ndi guseka ntaratangira kureba ibyo mbonye hano mu makuru yego niba wamaze kuhagera ndetse ukaba witeguye tuguhaye ikaze shobora kuba uri mu Buhinde aho ni muri Aziya cyangwa se uri hano muri ntuzamo uri muri Umani cyangwa uri Dubai shana kuba uri muri Qatar yewe niba ari huri wumva ururimi rw'ikinyarwanda kandi ukabukunda kudukurikirana mu makuru yacu tuguhaye ikaze muvandimwe ngwino twibanire muri aya makuru hanyuma tuhashumikire rimwe noneho ubundi turusheho kugendana gatanu kuri gatanu ushobora no kuba uri mu bindi bihugu bitandukanye nk'ibya Afurika ushaka kuba uri muri mu birwa bya Maurice cyangwa muri Mauritania niba ari aho ngaho uri muri ibyo bihugu nawe wumva ururimi rw'ikinyarwanda tuguhaye ikaze gerageza umenyekanishe Rwanda Paparazzi TV ku gahuru noneho ubundi tujye turushaho kuhamenya icyo nakubwira cyo reka dusubire gatoya hano kuri Taiwan n'Ubushinwa turebe ukuntu bimeze narindimo kukubwira ko Taiwan yigambye ivuga ko yiteguye kuzarasa amato y'Ubushinwa cyangwa se indege mu gihe zakongera kuzamuka mu kirere cya Taiwan ibingi bararahiye barahira izina ry'Imana ndabibona babyanditse mu kinyamakuru bavuga yuko umunsi indege izongera kugera mu kirere cya Taiwan byanze bikunze bazayihana bimwe birenze ukwemera ikaba umuyonga ntabwo byatinze kuri uyu munsi ndimo ndakugezaho aya makuru nibwo twagize gutya tujya kubona tubona Ubushinwa buzamuye nanone indege zabo shinyanga eshatu zihita zizamuka mu kirere cya Taiwan noneho ngo barebe ko icyo bari buze gukora ibi byose nubwo babikoraga mu Taiwan aho kugira ngo agire icyo akora cyangwa yerekane action kubyo yavuze yatangiye gutakamba gusa nkaho yakabaye yigaragaza noneho akavuga ati noneho uyu mugabo arongeye aranyinjiriye reka noneho nanjye ndebe icyo nashobora kumukora ahubwo yatangiye gutabaza leta z'ubumwe za Amerika ndetse ewana ari danje noneho bivuye aho nibwo ahubwo
abashinwa bongeye nanone bahita baza bihuta cyane n'amato bayegereza hafi n'inkombe ya Taiwan. Noneho bategereza yuko ibyo bavuze aba Taiwan bashobora kubikora, ahubwo batangiye gutabaza leta zuzu umwe za Amerika bavuga ati uyu mugabo mura mureba nanone arongeye kuza kutwanduranyaho, ndetse akomeza nabibwira n'ubyo nabonye abwira n'ubwo abwira n'ubwongereza abwira n'ubudage, mbega sa n'uri gutabaza abereka yuko byanze bikunze ubushinwa bwongeye kugaruka mu kirere cyabo. Ariko nanone ibingibi nubwo babikoraga byose, umushinwa we rwose yari ari kuzunguruka ikirere cya Taiwan nta kintu na kimwe bimubwiye. Ese wabyibukaga ko umu Taiwan yiyemeye akiyemera akavuga ati nibibeshya gatoya ngo bakagaruka muri iyi nzira y'ingona cyangwa iyi ntare ngo tuzaberekaho tubera kaga ko nta mishinyiko dufite? Icyo gihe ndabyibuka barahiye izina ry'Imana ndavuga nti sawa, murahari nanjye ndahari kandi nzi gupaparaza amakuru, nzaba ndeba ko muzabikora umunsi yahaje. Umushinwa rero nawe nta kumukanga ntaki, nubwo yabikoraga ari kuvuga ati wavuze kuzaturasira indege cyangwa amato, noneho reka tujye mu kirere turashaka kubona wabikoze, kandi utagira ngo iyi ndege nta muntu uyirimo, ati abantu bazirimo barazitwaye, ngaho nimutwereke ko mushobora kurasa ku ndege ko mushobora kurasa ku ndege zacu. Barinze bikorera ibyo bakora mu kirere cya Taiwan, barangije bafata inzira bisubirirayo. Reka nkwibutse ahantu abarimo umu Taiwan yarahiye yifashe ku gahanga avuga ati tuzarasa abashinwa, ushobora kuba utarabyumvise ariko reka mbikwibutse. Kandi ituko byagenda kose tumaze kwiyemeza yuko igihe icyo ari cyo cyose Ubushinwa bwongera kuzamura indege mu kirere cyacu, bati ku izina ry'Imana ibibara birahiye, ati tugomba guhita duturitsa byihuse cyane izi ndege z'Abashinwa, kuko ikigaragara nuko aba Bashinwa badashaka kutwumva. Ni kenshi cyane tugerageje kugenda tubaha sinyale, ndetse twanakoresheje diplomasi turanabandikira muri Minisiteri y'Ingabo ndetse na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga, noneho turabandikira tubasaba kugira ngo baduhe ituze. Ariko kandi ntabwo bigeze babiha agaciro. Ikigaragara nuko ubu ngubu tumaze kubyiyemeza yuko tugomba kubarasira indege, nubwo Amerika n'Ubwongereza ndetse n'Ubudage baduhaye n'imfashanyo zo kuba dushobora kuba twashobora kuba twakwirinda neza, ariko n'ubundi n'ibikoresho byo kuba twamanuriza indege zabo twari tubisanganywe. Rero kugeza ubu tukaba rwose tugiye gufata umwanzuro twanawufashe byarangiye yuko indege z'Abashinwa, ati nimurebe ku itariki mbivugiyeho, nimubona indege z'Abashinwa zongeye kwinjira mu kirere cyacu ntituzirase tuzapfe. Ati biturabivuze, uyu ni minister w'ingabo aho ngaho muri Taiwan, nkuko yari bivugaga ubona atishimye. Mu yandi magambo bigaragara ko nabo bamaze kurambirwa iriterabwoba ry'Abashinwa bakomeza kubashiraho bakabashira ku nkeke, ndetse bigaragara ko babafashe nk'abana batoya bakomeza gukomeza bakangakanga. Ndetse ikindi cya kabiri bavugaga yuko ku munsi w'ejo bagerageje kohereza noneho indege zidasanzwe, kandi bigaragara nk'uko twazirebaga ku maradari yacu ndetse na za air defense system zacu tureba ko izi ndege ziba zije gufata amashusho mu gihugu cyacu. Atese ubu ngubu koko, nimba koko ari turi igihugu cyacu gifite ubwigenge bwacu turi aho ngaho tubizi neza ko natwe twigenga, ni gute ushobora guhora wohereza indege mu kirere cy'igihugu cya mugenzi wawe? Ati twebwe ko tutarigera dufata indege zacu za air bomba n'izindi ngo tubashe kuba twazohereza mu kirere cy'Ubushinwa. Ati ibingibi bigaragaza agasuzuguro, ndetse byanze bikunze ntabwo dushobora gukomeza twicaye turimo turebera gusa yuko Abashinwa bakomeza kutuzonga bagakomeza kuduhungabanyiriza umutekano. Ndetse ibingibi ibi bavuze
babishyigikiwemo n'Ubudage ndetse n'Ubwongereza ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri kopi babahaye yindi bari bamaze no kuyoherereza muri ibyo bihugu ndetse ibyo bihugu bivayo kimwe Ubwongereza bwavuyeyo bugahita bubwira Abashinwa bukabandikira bubabwira yuko batazigera bihanganira n'umunsi n'umwe ubushotoranyi bari gukorera igihugu cya Taiwan baravuga bati ntimuzibeshye yuko mushobora kuba muri abarusiya bagiye gutera Ukraine baduciye mu jisho rihumye ati mwebwe rwose turabiteguye ntabwo muzigera mugerageza guhungabanya umutekano wa Taiwan ngo tubarebere kuko mwebwe deja twamaze kumenya yuko umuvuno wanyu ari ugushaka kuzatera Taiwan rero ubwo tubizi ko ari byo mushaka byanze bikunze natwe tuzakora ibishoboka byose tubarindira umutekano ati aho byahereye ndetse byose turabizi nta munsi n'umwe Taiwan yigeze yohereza indege mu kirere cyanyu ariko kandi aho biragaragara yuko mushobora kuba mushukwa n'Abarusiya namwe mukaba mwumva uko byagenda kose mugomba kwigira nkabo ibi rero ntabwo tuzigera tubyemera yuko mukomeza kuguhungabanya umutekano wa Taiwan kandi dufite ubushobozi bwo kuba twashobora kwinjira muri iki kibazo ndetse tukanagikemura kikava mu nzira ndetse ibi ngibi nanone Leta Zunze Ubumwe za Amerika uyu nguyu yitwa Jack Silver uyu nguyu yavuyeyo nawe aravuga tuko byagenda kose ntabwo narwo tuzigera duha gahenge na rimwe ubushinwa gukomeza kujya muri aba bana ba Taiwan bagakomeza kubahungabanyiriza umutekano ati ntabwo tubize dutekereza ukuntu umuntu yahora akubwira ati waretse gukomeza uhungabanya umutekano w'ikindi gihugu ndetse ukareka ukubaha byanze bikunze amategeko yaciwe na UN aho bagomba kuba baciriye mu kirere cyabo ukubaha ibyo ngibyo ariko kugeza ubu byarabananiye ntabwo bashaka kubyumva reba igihe byahereye bati ntabwo Taiwan igihe cyose izagerageza kurasa ku ndege zimwe z'Ubushinwa byanze bikunze ikazirasa mukabasubiza natwe tuzaza tubasupportinge kandi turabizi neza ko tuzabasubiza nabi cyane iyo ni Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishyigikiye Taiwan murabizi ko yo aho bicitse niho ibiri kugira ngo iteranye cyangwa se igaragaze ko ishyigikiye icyo gihugu ariko kenshi cyane iyo umuriro umaze kwaka kuri icyo gihugu Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta kintu gihambaye ifasha icyo gihugu ngayo nguko witeka guhezagera.